Nongeye kubasuhuza, nongeye kandi kubashimira mwebwe mudukurikirana umunsi ku munsi, mwe mwamaze gukora subscribe, mwebwe mudufasha muri izi gahunda tuba dufite zihoraho zo gusangiza ibiganiro byacu abantu kugira ngo bigere ku bantu benshi. Hari abantu badufasha kubigeza ku bandi, abadufasha gukora ama share, turabashimira cyane. Abantu badutera inkunga mu buryo bugiye butandukanye bw'ibitekerezo, financially, turabatashya cyane kandi turabashimira cyane. Abantu bari muri Amerika, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, straight out North Dakota hepfo hariya, hariyo abantu bacu badukurikira cyane. Abantu bari Texas, abantu bari Canada, abantu bari South Dakota, abantu bari mu bice bigiye bitandukanye, aba diaspora bose muri rusange turabatashye cyane. Abantu bari hano muri Mozambique bo ni inkoramutima cyane, badukurikirana umunsi ku munsi, turabashimira cyane. Abantu bari iwacu mu Rwanda turabatashya cyane, n'abashyashya nabo batangiye kutwumva ubu ngubu turababwira tuti ikaze, kandi mukande kuri ka kantu gatukura kanditseho subscribe kugira ngo tujye duhora tubana umunsi ku munsi. Inkuru rero nzanye uyu mwanya wa none aha ngaha yo irareba abantu bakuru. Ni inkuru ireba abantu bakuru bo mu myaka ya za 80, mu myaka yegeye hejuru rwose mo gatoya, nibo iyi nkuru ingaruye ireba cyane. Ni inkuru, ariko mbere y'uko nyivugaho mubanze mwitegereze neza icyo kizungerezi ndi. Reka nshireke mubanze mukirebe kuko inkuru yanjye gishingiyeho. Yes, iki kizungerezi rero tugishyire ku ruhande, ndakigarukaho nyuma. Ku bantu natangiye mvuga nti bakuzeho mu myaka za 80, ngira ngo muzi filime yamenyekanye cyane nka Sagatwa, filime yitwa Yanga yayise Sagatwa ariko yitwaga God Must Be Crazy. Abantu bo muri iyo myaka bakuzemo gakeya barayibuka, birashoboka cyane ko abana bo muri 2000 bataba bazi iyo story. Abenshi uyu mugabo mwamumenye, uyu mureba aho ngaho, mwamumenye ubwo yakinaga muri filime yabaye ikimenya bose yitwaga God Must Be Crazy. Ni filime yasohotse muri 80, iba filime yabaye ikimenya bose cyane. Uyu mugabo yayikinnyemo nk'umukinnyi w'imena igice cya mbere ndetse n'icya kabiri. Uyu ni umugabo mu busanzwe uvuka mu gihugu cya Namibia, amazina ye bwite yitwa Tekene Koma. Yavutse mu 1944. Uyu munsi iyo aza kuba akiriho yari kuba afite imyaka 81 y'amavuko. Ni umugabo wamamaye ariko atarigeze akandagira mu ishuri kuko ntiyari azi kubara, kwandika ndetse no gusoma, nta na kimwe yari azi. Akina muri iyi filime bwa mbere bamuhaye amadolari 300, yari amafaranga menshi cyane muri za 80. Ayo mafaranga bitewe n'ubujiji ndetse n'igiturage cy'aho yabaga, ayo mafaranga we yayajugunye mu kirere, abantu bakina nayo rwose umuyaga uyahuha kuko batari bazi agaciro kayo. Gusa nyuma yaje kumenya ko amafaranga ari ikintu cy'ingenzi mu buzima. Bajya bavuga ngo amafaranga ntacyo amaze mu buzima nyine, ngo amafaranga si byose mu buzima, ariko byose bikenera amafaranga. Asaba director wa filime yarimo akina ko yamuhereza andi, maze bamuhereza amadolari 100, niyo bamuhaye ku nshuro ya kabiri. Mu 2000 yaje kubatizwa mu mazi menshi mu idini ry'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi, yemera kandi kwakira Yesu Kirisito nk'umwami n'umukiza we w'ubugingo bwe. Uyu mugabo yaje kwitaba Imana muri 2003, yitabye Imana azize indwara y'igituntu. Yitaba Imana kandi afite abana batandatu ndetse n'umugore umwe. Mu bana yabyaye harimo uyu mukobwa rero nahereyeho mbabwira. Uyu mukobwa yitwa Arie Kex, akaba ari umwe mu bana batandatu uyu mugabo yabyaye. Uyu mukobwa uyu munsi wa none aba muri Afurika y'Epfo, akaba ari umuhanzi, akaba ni n'abo bita muri iyi minsi aba hostess, akaba ari umuhosta mu tubari tugiye dutandukanye ndetse n'indi mirimo itandukanye nayo akaba ayitumika. Ngayo nguko rero. Ese uyu mukobwa murabona atari ikizungereza? Muvuge ijambo rimwe gusa muri commentaire kuri uyu mukobwa w'ikizungerezi hano ubyarwa na Sagatwa, Monsieur Sagatwa, cyangwa se umusitari ukomeye cyane muri filime Girls Must Be Crazy. Ahubwo nuko mbona yabyaye umu slay queen, umukobwa we yiyambika ubusa cyane rwose ku buryo ubona biteye isoni, wagira ngo si uwe neza neza. Reka mbashimire cyane rero mwebwe mwabanye natwe muri iyi nkuru ngufiya, long story short, ariko nanabashishikariza gukomeza gukora subscribe no gusangiza ibiganiro byacu abandi. Murakoze cyane, Imana ikomeze ibane namwe kandi ibishimire cyane, ihaze ukwifuza kwanyu. Ciao ciao.